Ibyo byihorere, inshuti yanjye, ibyo byihorere. Ahubwo tukiri muri iyo gahunda y'abagabo n'abagore, nyamara ku mbuga nkoranyambaga hasakaye umugore wajwibuye umugabo. Agiye mu kazi cyangwa ntabwo agiye? Biriwe bampamagara ngo ndi nyoko, ndi nyoko. Birirwa bampamagara ndi nyoko, ndi nyoko. Jya kuri moto, rimwe, kabiri, gatatu. Ese yari arimo ararwana nawe? Yari arimo arwana nawe? Ntabwo yarwanye, yari arimo ararwana nande hariya? Iyo mbwa ngo ni sirasi. Namujwibuye. Nari mbonye n'undi wa kabiri nawe bajwibuye muri iki gitondo, nawe kugira ngo abyegeranye, hanyuma turebe umugabo wawe niyo yakwitwara nabi, buriya ni uburyo bwiza bwo kujya guhana. Uriya ni uwa kabiri bajwibuye. Umumama asohotse mu modoka ajwibura, niba ari umunyonzi, niba ari umuki. Avuga ni reka, ariko wewe baranamuteraniye. Aba bamama, uriya ariko ni uwa kabiri. Wa wundi, uyu we ari gutikura umugabo w'abandi, wa wundi we yajwiburaga umugabo. Yijwiburiye uwe. Anamwibutsa ko atari nyina. Yego, ati Anajishe di. Ibyo rero Ukuvuga ngo nabyibajijeho. Ariko kandi burya ngo uwibahetse abayigisha uwahetse. Ababwiriza wo mu mugongo. Urumva Derike, umugore arajishe, araje kuri papa w'umwana, ajishe, aramujwibuye. Mwanafunzi niwe ugikunda kuvuga ngo ni gute twisanze aha hantu? Jado, ni gute twisanze Uyu aha mugore ntajishe? Arajishe. Eh? Afite akana. Uriya mwana, uriya sese urimo ujwiburwa hariya. Yego. Eh? Ati sindi nyoko, amagambo yari arimo avuga ahangaha. Haya, ni biriya nibyo Iyi bita se si pure definition of ihohotera? Cyane rwose, ariko Derike yari yabaye ngo team wife. Ngende team wife. Ninde? Derike. Oya, wimubuzana uburenganzira bwe. Ubwo natwe nyine ubwo nibaduhe kasike turazijwiburwa, tudataha tutajwiburwa. Ngende team wife. Urumva umuntu wanga ibintu by'umwanda no kujya ukirirwa ukora utuntu tw'udufuti, uwamuhemukiye n'uwamukameye, ariko buriya bivuze yuko hari aho bajya bahurira akanamujwibura nta muntu uhari, nta kamera zihari. Oya, urebye ubwitonzi umugabo afite, afite uburambe mu kujwibura. Hari buriya bwitonzi buragaragaza uburambe mu Hariya ashobora kuba ari kujwibura. na strategy yo kuvuga ati nanjye reka ndaza kureba ukuntu nigenza Erega izi buri gihe- nzego zidahari. Erega buri gihe ntabwo abagabo aribo bagira imbaraga, Terezo. Kuko hariya hari igihe biba ari umutego. Uyu mugore hari igihe umugore ashobora kugushakaho urwiyenzo. Oya, mu mvugo y'umugabo rero, Trezoro, ariko ntabwo wazamura ngo twumve ntuza nk'ijwi. Mu mvugo y'umugabo urumva ko anamusaba ko yakurira akaba atashye, urumva ntacyo basi Ariko bigasa nk'ibikomereza. Wumvise aka autorité kari mu ijwi ry'umugabo, nubwo bwose muri kumbwira ngo asanzwe ajwiburwa, ukuntu yamubwiye ati urira vuba vuba. Navuze ni umugabo nawe ashobora kuba hari icyo yizeye ashobora gukora nyuma ziriya nzego zambaye utu iniforume ya kaki, nubwo bwose ya kaki nayo ikemangwa kwayo. Zari zihari zirimo kureba. Ese wa muntu agiye ko mu kanya numvaga imijwi buro? Uraterezo ntiyaramutse ra? Aya. Niko Deri tugeze saa 5 uko undebera. Cyane rwose, ndakugezayo umeze neza. Watangiye kubura umujwiburo ngo ubwo se saa 5 urangizayo? Umva yewe, ibintu by'imijwiburo nari ndi kubona biri kuntera agahinda, ndavuga nti reka mbe mbyegeje inyuma, ariko rwose niba ushaka umva. Imigeri ni inshyi. Icyumweru n'ibyacyo, The Real. Umva rero, uyu mumama rwose agasako afite. Agiye mu kazi cyangwa ntabwo agiye? Biriwe bampamagara ngo ndi nyoko, ndi nyoko. Birirwa bampamagara ndi nyoko, ndi nyoko. Jya kuri moto, rimwe, kabiri, gatatu. Ese yari arimo ararwana nawe? Yari arimo arwana nawe? Ntabwo yarwanye, yari arimo ararwana nande hariya. Iyo mbwa ngo ni sirasi. Wakumvise? Ajya mu kazi cyangwa ntabwo agiye? Wakumvise ka kantu ngo iyo ntuza ngo ni Sirasi iri he? Niyo yari yarwaye n'umugabo we, nawe ahita yireboringa nka ya yindi. Itungo se? Irya ni ryo. Wawa. Yego, ni ukuvuga ngo uyu muntu aramenyera umugabo we, ariko n'undi barwanye nawe wese avuga ati: "Iyo ntuzi iri hehe nayo ngo nyereke?" Iryo tungo naryo riri ngo ndibwejuse. Rero Erega uriya mugore ziriya confidence afite ntabwo zishingiye ku kuba mu rugo aba ntazo afite, urumva? Usanzwe nta confidence zingana kuriya afite mu rugo, iyo ageze ku karubanda nibura icyo yakora ni ukuvuga, yavuga. Ubwo yarabonye rero aho avugira. No uriya nta mpamvu yo kuvuga afite gahunda yo gukora ibyo asanzwe akora, kuko urabona ko afite confidence nk'umuntu. None se kuriya mutipe ndi kubona nyine, uburyo n'ubwo bwose nyine wari uri kuvuga ngo umugore ari fit, nuriya mupapa harimo akantu k'agasiporo mo gake gake, ntabwo ari mu ibyo twita mu Cyangwa bakaba baranamushatse, kuko hari n'igihe uburenganzira ufite aho hantu bungana iki. Hari igihe iyo bagushatse uri umugabo bahora banakubwira bati: "Suzi ko nagushatse ntanakwirukana." Hanyuma ugahitamo kwitwara neza. Njyewe nkigira ikindi kibazo ku bwanjye nacyo kinakomeye. Iyi scène yo, ibi ni iki se? Ni imbonezamubano mu rugo. Ababishinzwe baramenya uko baza kubigenza, cyangwa se wenda byanasorejwe aho ngaho. Ibyo ntabwo mbitindaho cyane, urumva? Ariko hano hari scène yo kubura umutekano, hari abashinzwe kurinda umutekano nawe urimo uranyereka ibimenyetso, urumva, byo kwigizayo abantu, urumva, byo kurinda umutekano ku bandi baba batari abangaba. Kandi mu by'ukuri abo barimo babwira bati: "Nimucaha mujye ku ruhande mwibegera," urumva, bo ntabwo barimo barwana. Ariko abarwana, urumva, aba banyerondo barimo kubarebera. Ni nko kuvuga ngo mubahe rugari umuntu yijwiburira umugabo. Renga renga. Kwa kundi nyine polisi ijya ipanura ati abanyonzi banyureho, urumva nabo bariya abantu bari kuvuga Uramenye bati rero, ntuzongere kuvuga iryo jambo, bakumvishe cyaba ikibazo, bagira ngo Ferwacy twandikire ni abakinnyi b'umukino w'amagare. Ibyo byo kuvuga ngo ni abanyonzi babyanze, ndumva ari muri 2006 ahari, baranatwandikira twese abo muri media. Ubwo rero aho ngaho ubwo namukandagiye. Umuzungu, umuzamu wamwishe, wamumaze muri surface de réparation. Ariko nta mutima mubi ubwo. Penaliti Ntabwo ndi zitari munsi y'eshanu. Ntabwo ndi bwongere Ni abakinnyi b'umukino w'amagare. Abo bakinnyi rero ukuntu barindirwa umutekano, ni nkako ndi kubona bariya bantu bari kurinda umutekano w'uyu mugore ngo yikubitire umugabo. Abo tutari guhuza rero ni njyewe, nuko ndi kubona nta burere uyu mugore afite habe na busa, ku buryo ibyo uri kuvuga ngo byo kuza ngo guhana umuntu, nawe yakabanje kwitekerezaho akavuga ati, Ase, njye ndi kwerekana ziriya nshyi zitwaye iki? Ziramukomeretsa. Ariko reba utashye bakakujwibura. Ziragira gute? Ariko Gauche à umugabo yikuye mu ikofe ashobora kumukubita ikofe rimwe agapfa. Kawa. Cyangwa akarwara akajya kwa muganga, cyangwa akava amaraso. Ruriya rushyira kuvusha amaraso. Bariya bahungu, Jado yari ari kugarukaho ngo Turiya ntabwo azi tuntu ibyo ni barimo. ukumureka nyine agashira umujinya gusa. Biragaragaza iyindi authority umugore afite atari hariya gusa.